Yes, nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi banje, nshuti bakunzi ba Ibara TV, nshuti bakunzi mukurikira amakuru yacu. Ndizera ni mwebwe aho muri ntago nzi ngo bimeze bite, ariko uyu mwanya reka mbabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza cyane. Reka mbabwire rero, mu gihugu cya Congo muri intambara yo muri East Africa cyase muri Congo y'Iburasirazuba yongeye gufata indi ntera. Uti bimeze bite rero ngaho Banyarwanda? Sinzi ndonda bivuga gute. Ubu tuvugana Monisco yagarutse bundi bushyashya. Monisco yagarutse bundi bushyashya. Reka nzi niyo nkuru tugiye kuvuga ho gatoya. Reka nzi mbanze nkibutsega mbeho mbere gatoya guhera mu gitondo ukuntu byire byifashe, kugira ngo tujyane neza cyane mu murayini cyangwa tujyane neza mu murongo. Haba hari umuntu wenda inkuru zose navuze uyu munsi akaba atazumvishe, ariko intego yanjye nk'uko mpana mbibabwira ngo byibura niba nkoze inkuru hagira umuntu uyiprofitiramo cyangwa se niyumva inkuru imwe azi guhita amenya amakuru yose mu gihugu cya Congo. Hanyuma rero guhera ku munsi w'ejo ibintu byakomeje byifashe nabi cyane hagati ya FARDC ndetse na M23, cyane cyane ku ruhande rwa M23 ikomeza imererwa nabi cyane. Yari imerewe nabi cyane ku murongo w'urugamba, cyane ko FARDC byakomeje bigaragara yuko ikomeje gukora iyo bwabaga kugira ngo ikomeze gukora ikintu bita operation cyangwa operation. Muri iyi minsi nibwo Mauritania yamaze kuba yakohereza abasirikare mu gihugu cya Congo, ibirabwira ati mugende murangize abo bagabo cyangwa se abo bantu bigize nabi. Muri iyi minsi kandi uretse Mauritania nibwo ibirindiro byose bya M23 cyangwa se bya Alliance Fleuve Congo, FARDC begabyeho ibitero bigizwemo uruhare na Amerika. Aha, kuri uyu munsi iki gitero cyabaye mu birindiro byose cyabaye mu gihe bari kuvuga ngo bari mu karuhuko k'ibyumweru cyangwa se reka agahenge mu mvugo ya gisirikare. Bari kuvuga ngo bari mu gahenge k'ibyumweru bibiri, hanyuma ikintu bita FARDC batewe inkunga na n'ingabo za Amerika. Baragenda babwira bati ariko ubundi ni gute mushobora kwemera ko M23 igira akaruhuko nyama ariko mezi batesha umutwe? Ni gute muyiha akaruhuko cyangwa se muyiha akanya kwitekerezaho? Nibwo Amerika yahise babwira ati mwebwe none nimufatireho uyu mwanya, niwo mwanya mwiza wo kuvuga ngo mugende mubatere mukore ikintu bita operasiyo. Kuri iki gihe abasirikare ba M23 bari ahantu hose mu birindiro byabo hose. Nibwo M23 yagabweho ibitero bikomeye cyane kuri munsi ngo biteze ngo akaruhuko. Bari bagiye barira bavuga ngo twasabwa akaruhuko, none bikibi nibi none reka tugende ngo reka. Ibyo ngibyo FARDC n'abagabo bo muri Amerika ntubibabwire, nibwo basavuga bati ni umwanya mwiza cyane, good opportunities zo kugenda kuba twabagaba ibitero. Kuri icyo gihe rero ndakumenyesha ko FARDC yasigaba ibitero ku birindiro byose bya Alliance Fleuve Congo. Nubwo uyu munsi nta mibare yatangazwa cyangwa se yari yatangazwa y'abasirikare ba M23 baba baraguye muri gitero, gusa icyo twamenye nuko ibitero byose kuri uyu munsi ku munsi w'ejo byagabweho. Nanone kandi Mauritania yo yamaze kohereza abasirikare byo nabikubwiye. Nanone kandi ikintu nakubwira nuko kandi FARDC bazi kuba yazana ibitwaro bikomeye cyane muri mu birindiro byabo. Bazana ibitwaro bikomeye cyane cyane ikintu iby'imodoka babizanye muri iyi minsi ibirishize. Ikindi nakubwira nuko ku munsi wo kuwa mu minsi ibirishize, numva mu minsi niba turi kuwa gatatu kuwa mbere, M23 yakorewe operasiyo y'intebe ubwoba. Operasiyo nabonye nawe mwaratinze kuyumva kubera ko n'operasiyo itari yageze yabaho. Nibwo M23 yari irimo ku murongo w'urugamba, ariko inkuru yitangira hasi kugira ngo umuze kuyumva neza. Bari ku murongo w'urugamba baza kwirukanswa nk'uko bisanzwe na FARDC. Nyuma yo kwirukanswa nibwo bagiye bagera ku nzu ahantu akita nk'umudugudu, bahita birundumurira mu nzu. Iyi nzu bamaze kuyirundumuriramo, FARDC bakora ikintu baravuga bati n'andi mahirwe tubonye, niba umwanzi yirukanza akirundumurira ahantu hamwe cyangwa se dushobora kumubona mu buryo butworoheye, ni amahirwe yo kuba twakoresha ikintu bita kotsa umuriro. Umuriro ndi kuvuga ngana ntabwo ari w'amasasu, ni umuriro bya nyabyo, umuriro faya, umuriro nyamuriro. Kuri iki gihe none kandi FARDC nibwo yabashije kuba yagabwaho umuriro. Ikindi kintu nabagiye muri iki umwe nabwiye muri iyi minsi ni uko igisirikare gikomeye ku isi, bantu b'Imana, nimvuga igisirikare gikomeye nawe ukoresha ubugenzuzi bwawe urebe Amerika nicyo gihugu gifite igisirikare gikomeye. Undi rwo kitabi cya mbere, ariko uyu munsi Amerika iyo tugiye kuvuga ibisirikare bikomeye Amerika tuyizanamo kubera iki? Nujya muri Ukraine n'Uburusiya, iyi ntambara ni intambara ikomeye cyane iriko yahuje ibihugu bikomeye by'ibihangange, uraza gusangamo Amerika iri kugenda igira amakaboko mu buryo buri indirect. Urasanga Amerika itabura amakaboko. Nuva muri Ukraine n'Uburusiya ukajya muri Israel na Gaza, uraza gusanga Amerika ifite makaboko. Hanyuma
ubu tuvugana rero iyi Amerika ifite akaboko muri izo ntambara zikomakomeye usha no gusanga muri Canada ifite amakaboko na wamenye na ko sorry muri Sudan usha gusanga ifite amakaboko iyi Amerika niyo nayo yese ivuga ngo natwe reka tuze noneho muri Congo turebe ukuntu turimo turabigenza reka turebe ukuntu twaza mu gihugu cya Congo iyo muri East Africa cyangwa se muri mu burengerazuba bwa Afrika muri sezuba bwa Afrika bwa Congo sorry iyo ntambara yigiza kare hakagiye itarangira bimeze bite iyi ntambara rero niyo Amerika yese ivuga ngo reka noneho natwe tuze turebe ukuntu iyo ntambara itari burangire iyo ntambara rero Amerika ubu tuvugana yamaze kuba yakandura ko igiye kuyizamo nubwo tuvugana nta basirikare bansapo cyangwa se nta sapo ya mbere turabasha kubona mu gihugu cya Congo gusa nkuko nababwiye kuri Bara TV reka mbabwire muzabura ikindi ariko ntago muzabura update zose kubera ko umusirikare wa mbere amara gukandagira mu gihugu giye tayari namaze kugereza update nkubwira ngo byifashe bicyase bimeze bicya umusirikare waje n'uyu n'uyu hanyuma ibyo nababwiye ubwo abantu bashaka izo nkuru mugende muzirebe muzikurikirane gatanu kuri gatanu hanyuma kandi nanone ikindi kintu nshaka kubabwira kimwe ubundi nkatananzika ni nkuru Nuko tuvugana inkuru ya trend cyangwa se inkuru yabaye kimomo mu bantu benshi. Nuko kugeza ubu hari kubarurwa ibisirikare birenga bitandatu bimaze kuba byagira kontribusiyo cyangwa se byagira mu gihugu cya Congo. Nuko igihugu cya Congo kirimo ibihugu bitandukanye birenga bitandatu biri mu kurwana. Ahangaha ndaza kubwira nka South Africa icyo ni kimwe. Icya kabiri ndaza kubwira Uganda. Uganda uho gato wenda nka inyigarutseho gato mu minsi yashize hasohotse raporo ivuga ngo Uganda ifasha M23 raporo z'umuryango wawo ni ziravuga ngo hashingiye kubigaragara Uganda ntagifasha M23 ndetse uyu munsi nibwo hagiye ubwira ubugaragara Uganda yubwa yidekara rivuga ngo ntabwo dufasha M23 ibi mu byumve neza kuvuga ko badafashe M23 ni ibintu bikomeje kuba urujo cyane nyuma yuko president yoreka gutama 7 ejo undi yagiye kuri social media aravuga ngo twebwe ikintu dushaka nuko M23 yajyana ibiganiro na FARDC na Congo ibyo byavuzwe na president wa Uganda mu buryo yabivugaga bwabaga ari uburyo bugaragara nkaho bo bashyigikiye yuko M23 yajyana ibiganiro na Kisegedi kandi nyamara mu kugeza ubu umuntu wese ugerageza kuvuga ngo Kisegedi nagende yicara na M23 Kisegedi umusa yita mushyira mu banze None utekereze ngo Uganda yabaye nk'igaragaza nk'ifasha M23. Nanone igahita uyu munsi yamaze kwidekarara ko idafasha M23. Kandi uciye ku ruhande ubonaga ikomeje kuzana intwaro mu gihugu cya Congo. Abantu none nahoze mbona muri comment mu nyandikira mukomeje kuvuga ngo Uganda ni umutasi ukomeye cyane mu gihugu cya Congo atabwo Congo irabimaso. Ibyo wenda kisigine nago tumurusha ubuhanga mu ntambara. Nabageraza kubireba turebe ariko kugeza uyu munsi nakubwira ko Uganda ibiri kuvugwa yuko iri gufasha igihugu cyako ngo kurwana iyi ntambara hanyuma rero reka tuve kuri ibyo ngibyo tujye kuri iyi nkuru yindi nahoze mbona ni inkuru navuga ngo nonoho yakasa mutwe ni inkuru ikomeye cyane ni inkuru igishyushye ni inkuru itaragira kwindi bitangazamo kuri bikomeye cyane mu minsi yashize hasohotse inkuru ivuga ngo Monisco yamaze kuva mu gihugu cya Congo ndetse kandi koko ntago twabihakana kubera ko twanabonye n'imodoka zigenda rwose zitambuka mu bihugu bitandukanye bivugwa yuko zivuye mu gihugu cya Congo zavuye mu gihugu cya Congo cyangwa si projet kuva mu gihugu cya Congo yatangijwe n'abaturage bavuga ngo twebwe turi kubona iyi Monisco mu gihugu cya Congo nakene gukora beta ko bava mu gihugu cya Congo hanyuma twebwe nk'abaturage tukesha kirundi muzi cyangwa se tugashaka andi maboko mu bindi bihugu ariko iyi Monisco itakomeje kutubeshya becya kwiye mu gihugu cya Congo nyamara nta musaje gutanga bikimara kuvugwa bwa mbere na mbere abasirikare ba mbere ba Monisco bari bari muri Kivu y'Amajyepfo niyo bafashe ya mbere kuva muri Kivu y'Amajyepfo ndetse kandi kuva muri Kivu y'Amajyepfo nibwo M23 yahise yo ivuga ngo irashaka gufata Kivu y'Amajyepfo none iyi Monisco rero ku munsi w'ejo wundi hasohotse inkuru ivuga ngo bamwe mu ba Monisco bari mu gihugu cyako bari mu gihugu cyako mu buryo bw'ibanga uyu munsi bakoze operation cyangwa se bateye ku rugamba M23 ni ibintu bikomeje kuba agaterera nzamba kubera ko nta muntu uzi neza niba Monisco kiri mu gihugu cya Congo cyangwa se Monisco itari mu gihugu cya Congo uyu munsi nje kugumana amatsiko uyu munsi ubutuvugana hashingiwe ku masosi ziya tuya se hashingiwe ku hantu ngenda nkora amakuru mu gihugu cya Congo birahamya ko Monisco ngabo za Monisco bamwe mu basirikare ba Monisco bamaze iminsi batanga imyitozo ku basirikare ba FARDC batanze imyitozo yagize ku basirikare ba FARDC uyu munsi bari mu gihugu cya Congo rero ubutuvugana bamaze ko bakora operasiyo karundura cyane ko basirikare ba M23 ndetse bafatanyije no basirikare ba FARDC baravuga ngo nta hantu dushobora kugira intambara itarangiye cyangwa se nta hantu dushobora kujya
tudashyize akadomo kuri M23 ubwo rero nje kubwira abantu muvuga ngo iyi Monusco ntago ikiri mu gihugu cya Congo niba utekereza ko Monusco itaje mu gihugu cya Congo ndagukomeje Monusco nayo isigeze kujya irashyize akadomo kuri M23 hanyuma reka mbashimire cyane mbifuriza kugira ibihe byiza mbifuriza kugira ijoro ryiza umugoroba mwiza cyane nshuti bakunzi bacu bo kwibara TV mukomeze kugira impagarike n'ubugingo amakuru yo rwose nakagaruka ndakomeza nyarebe cyane mbibuza ko mu gitondo kare saa 11 rwose n'igice saa 11 muri ayo masaha mba namaze kugwereza inkuru ya mbere y'ukuntu ku rugamba bagifata cyase y'ukuntu biramutse iyo nkuru ndayigwereza cyane n'uyu wa mbere mbabo zigeraho nakubwira ngo ntukaje ucikwa n'amakuru yacu mukomeze kugira ibihe byiza ndabashimiye kwibara TV turabakunda cyane amakuru yo nakagaruka gatano kuri gatano bye bye.